Niyo waba utarize amategeko y'umuhanda urabizi ko kwambara umukandara igihe uri mu modoka ari ingenzi. Ese ujya wibaza impamvu bisi zitwara abagenzi zitagira imikandara kandi ugasanga abagenzi baratekanye kurusha mu modoka zisanzwe? Muri iyi video tugiye gusubiza bimwe mu bibazo ujya wibaza kuri bisi zitwara abagenzi n'iki kirimo. Nkwibutsa kandi gukora subscribe kugira ngo izindi video zijye zikugeraho byoroshye. Kuki bisi zitagira imikandara? Turabizi ko kugira ngo ube utekanye igihe uri mu modoka ugomba kuba wambaye umukandara, ariko twagera muri bisi ntituyibonemo. Ukibaza se ni ukubera iki? Impamvu ni ukugira ngo mu gihe habaye impanuka cyangwa ikindi kibazo, abagenzi bahite basohoka byihuse mu modoka batiriwe bafungura imikandara. Ni gute bafunga imiryango iyo shoferi atari mu modoka? Akenshi iyo turi muri bisi tubona shoferi afungura imiryango akoresheje buto ziri imbere mu modoka. Ibi bigatuma wibaza iyo nawe asohotse cyangwa ashaka kwinjira mu modoka bigenza ate? Igisubizo ni uko izi modoka zifite akandi kabuto munsi y'urugi, ari nako umushoferi akoresha afunga cyangwa afungura imodoka iyo nawe asohotsemo cyangwa agiye kwinjira. Kubera iki bisi zitekanye kurusha imodoka zisanzwe? Ese kubera iki bisi zifatwa nk'izitekanye kugenderamo kurusha imodoka zisanzwe kandi nta mikandara cyangwa airbags zigira bishobora kukurinda impanuka? Byongeye kandi n'abagenzi bakagenda bahagaze. Abantu benshi uzabaza iki kibazo biragoye ko bazahita bakigusubiza. Reka dufate urugero kugira tubashe kugisubiza neza. Niba ingiga y'igiti yaguye mu nzira, imodoka nto niza ikayigonga bizayigiraho ingaruka cyane ugereranyije na bisi. Ibi ni ukubera ko bisi ziba ziremereye bigatuma zitabasha guhungabanywa n'ikintu icyo ari cyo cyose. Ikindi kandi bisi zigendera ku muvuduko wo hasi bituma amahirwe yo guhura n'impanuka agabanuka. Ese bisi zitwara abantu bangahe? Ku bajya batega bisi kenshi bijya bibayobera iyo bibajije ku mubare w'abantu bisi zishobora gutwara, cyane iyo babonye abashoferi bari kubapakira. Igisubizo ni uko kuri bisi zireshya na metero 14 zifite ubushobozi bwo gutwara abantu bagera ku 120. Naho izi bisi zitwara abagenzi mu mujyi wa Kigali zo zifite ubushobozi bwo gutwara abantu hagati ya 70 na 90, harimo abicaye n'abahagaze. Ese bisi ya mbere yabayeho ryari? Iki nacyo ni kimwe mu bibazo abantu bajya bibaza. Umwuga wo gutwara abantu watangiye ryari? Igisubizo ni uko omnibus ari nayo yabaye ya mbere mu gutwara abantu, yatangiye mu 1826. Ikaba yaratwaraga abantu hagati y'9 n'10. Iri rikaba ryari igare ryakururwaga n'indogobe. Uduhigo dutandukanye twagiye ducibwa hakoreshejwe bisi. Hari abantu batandukanye bagiye baca uduhigo dutandukanye bakoresheje bisi. Muri bo twavuga nka Abish Dominique wakuriye bisi ipima toni 10 akoresheje amenyo ye ku ntera ya metero 50. Akaba yarabikoze tariki ya 15 Mata mu 2015 mu gihugu cy'Ubuhinde. Uyu kandi yakoze utundi duhigo nko kumena imbuto 136 za coconut akoresheje itako rye mu gihe kingana n'umunota. Akandi gahigo ni aka Evo Kniva wasimbutse bisi 50 akoresheje moto. Akaba yarabikoze mu 1975. Ibi kandi byaje gusubirwamo na Bubba Blackwell mu 1999.